Yari afite n'inda nkuru, Interahamwe ziravuga ngo ntabwo zimuhambana n'umwana atwite, kandi ari uruzi nyine, atari ukuvuga ngo nimva bamushyiramo. Interahamwe iramusatura, imuvanamo umwana, ijugunyamo muri Nyabarongo. Aya mazi uko atemba gutya anyibutsa cyane yuko yantwariye umuryango wanjye wose. Papa wanjye imodoka yabakuye mu kiliziya igihara, ibazana kuri iyi Nyabarongo, ibahagarika kuri ruriya rutindo. Noneho itera reverse, itera ikibuno cyayo nyine kugira ngo yerekeze muri iyi Nyabarongo. Barababwira, Interahamwe zirababwira ngo nta kindi dushaka, nta nubwo turi bwigore tugira uwo tujugunyamo tumaramo imbaraga zacu, ahubwo buri wese asimbuka agwemo. Data yarasimbutse nyine, agwamo ahangaha. Ubwo rero iyo nyibona itemba gutya ihita ibinyibutsa, ariko si nawe nibuka gusa, nubwo wenda we bamujugunyemo ahangaha kuri iyi Nyabarongo. Ubundi irakomeza gutya. Twari dutuye hariya mu murenge wa Rugarika, akagari ni Kigese, umudugudu ni uwa Rugarama. Noneho ahantu twari dutuye nanone, iyo umanutse gatoya umanuka ujya kuri Nyabarongo. Iyo Nyabarongo rero noneho yo yatwaye bakuru banjye babiri na musaza wanjye umwe, ku buryo mukuru wanjye umwe, impamvu iyi Nyabarongo nyibona itemba nanirwa kubyihanganira, we yari afite n'inda nkuru. Interahamwe ziravuga ngo ntabwo zimuhambana n'umwana atwite, kandi ari uruzi nyine, atari ukuvuga ngo nimva bamushyiramo. Interahamwe iramusatura, imuvanamo umwana, ijugunyamo muri Nyabarongo, ijugunyamo n'umwana. Nicyo nibukira cyane kuri iyi Nyabarongo.